twese tuve hasi dusenga Imana ibindi birori birakora. Today's probably the day I have to find waiting for. Seeing you now, wow, you look breathtaking, so stunning, so beautiful. From the first day we met, I knew my soul had found its home. I vowed to stand by your side through every season of life, through sunshine in storms, through joy, challenges. Just as the night needs the stars, and the day needs the sun, I need you. I promise to love you, honor you, cherish you from all my days. You're my blessing, my peace, my greatest joy, and my best friend. I promise to love you today, tomorrow, forever, and always. May God be the center of our marriage and the God of our hearts. Amen. Wow! Monique yayo miseo siku ya kawa mani kumukish. Okay, zamura kwa kuboko usheme iryo pingo ry'urukundo. Hi, mi amor. It's finally the day we've been waiting for. Please listen to what I'm about to tell you. I promise to love you and your family, respect you, and stand by your side for the rest of my life. You make me feel safe, understood, and deeply loved. And I vow to give you the same in time. With you, I have everything I need. You make me feel like a queen, even on the days I don't feel myself. Thank you for your patience and your loyalty towards me. You see me in ways no one else ever has. And you love me in ways I never knew I needed. I vow to protect our love, to listen with an open heart, and to always be your safe place. You're my soulmate, my partner, and the love of my life. I love you so much. Wow. Umva aya magambo y'ukuri zagukunda iyi mpeta kwambitse itubereke ikimenyetso cy'urukundo twatangije uzarora hagati mu mitima yacu. Imana izakomeze dushigikire, izabane natwe umunsi ku wundi, izakubaha, kubahishe, kugira uw'agaciro mu rungano, mu muryango ndetse no mu bwoko. Imana ikomeze ibane natwe. Tumukomere mu mashimane. Minyoni, ati bitwaye niba umuririmbira mu Gishinwa ikibangladesh. John arabyumva nta kibazo. Bihangana rebe gufumuye, sibyo? Hari ahantu biri. Kugira ngo speech yateguye tuze kuyumva. Hello, my love. Okay, uraba mwabikuru Marene uramufasha microphone hanyuma pare nuko iyo screen ukore ku buryo itazima, sibyo? Kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Amwabikuru pepe. Okay. Rakoze. Hello, my love. It's me again. Thank you for being my best friend, my confidant, and my love, and the love of my life. Today, I stand before you, promising to be your sanctuary in this home, your haven of peace, and your source of unwavering support. I vow to listen with an open heart and to share my dreams and fears with you fearlessly. I promise to be your cheerleader, your partner in growth, and your anchor when life's world gets rough. With you, I have discovered the true essence of love, and I pledge to cherish and protect,
protected with all that I am. I vow to love you unconditionally, to choose you every day, and to honor the sacred woman of God. I only dream of someone as amazing and special as you. You are life's joy. You are my delicate rose. You are my life jacket when I feel like I am drowning. You are my absolute favorite, the greatest gift I have ever received. I love you with all my heart, and I can't wait to spend forever with you. Kukutanisha urakomeye urahambaye urakomeye. Reka dukomere Imana. Ni umutomo w'icyongereza uryoha. Hanyuma abantu mutataze minervare y'icyongereza we are very sorry. Yatambutse ntabwo interpreter twazanye kugira ngo byumvikane neza. Imana ibahumurishe. Reka tubakomere mu mashyi. Ikurura umugore wawe. Muri nziya ya kabiri basigaye kwitujya muri gatanu yene boro boro. Wow, atakomere mu mashima shobora. Okay. Izi meta ni miringa ariko mugiye kuzambikana nk'ikimenyetso cy'urukundo, ariko turasenze kugira ngo ko bwije nuko bukeye baragaza umwuka wera zabashoboze kugendera muri uyu muhamagaro ushize mu buzima bwabo, bakunezeze nabo banezerwe, icyo rwibere ari icyawe iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Ishimwe just big one. Hanyuma niba uvuga mu Kirusiya biremewe nta kibazo. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki ishusho y'Imana bitagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki ishusho y'Imana bitagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki ishusho y'Imana bitagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki ishusho y'Imana bitagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki ishusho y'Imana bitagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Uwone w'umwana abonye data kandi muri we ari mubuki
imana ibindi birori birakomeye ikurura umugore wawe akureba mu maso hanyuma Nathan yaje karasa n'uwafunze isura ariko ndabona arimo aragenda amwenyura progressively reka tumukomere mu mashyi Imana imumuze yes buhoro ntacyo kwirukansa ure buhoro munyemerere mwakabyara mwe tumukomere mu mashyi arimo arabigenza very nice tumukomere mu mashyi nano gobera umugore wawe pe rwose biremewe paseri nta gutegaho mura okay reka tubakomere mu mashyi Imana ibahumuriza hanyuma muduhe bya bimenyetso by'urukundo namwe wabaye kuva mbere hose tukimenyana ibyishimo by'umutima wanjye ndagusezeranya ko nkuko nagukunze mbere ko nkigukunda n'ubu nzagukunda iteka uzigera ubabara nzaharanira iteka kuzahora wishimye Imana yanjye yo mu ijuru hamwe nanjye nawe tuzabana neza Imana ibimfashemo ushaka kuririmbe mu cyarabu nta kibazo bireba munyemerere dutuze kugira ngo twumve amagambo meza byo yateguriye umukunzi we Nathan kuri uyu munsi Mana ndagushimiye ko wabanye natwe kuva dutangira urugendo kugeza tugeze uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo uzatubera inkomezi uzatubera umuyobozi uzatubera inkingi kuva none n'iteka ryose ndagukunda wow haleluya haleluya haleluya